hata nuko nagambira ngo bakatware bakereze umushaho arebe beberumu bapime barebe obasteri nkuru obasteri biki ibyo natsindike umushaho ngo agenda yitegereze mwe nanjye ndakubashaba abantu abayinaze nkabo tubari kubura konka mureke tuherinde wareba ngo ente zawo basteri obutwa irkanga ureta umushaho aje agirebe ubundi abasaku ente nazo mwanu ente nubajita ha trip eru kwenda kukira negireta nekira mwe necho mureke tuherinde abantu mwe natugujya ngo nabatahi mustane nubejana waje kweza hebi yao mwe natu nkatumuhiro wa mtuzireje tokure ngo muntu nabari mustani konka echo mugisha natunga kumanyisubwa na hatana ningamba nawe entezu kiruho kandi nsitekateka ngo nibasa kukira abo kubeza iho mukashe paka hati nibasa kukira umuntu agenzire ya kakajya kacupa ka detox yarasimku ekuru yakitangiriza kacupa kajura yarebaho mu rubajwa ntabe natahize bomba hatukutuwa bishike bintu no sutu kabe na terente yakam umbomba ya teacher zagar kamu ndebe ya stenti akachupa ya katangaho kari mu kafe na kari kwira gura hatu bya kamera bya bintu kenyo sabatu asaba taka to ki kechupa charaga ichi kwate ngoko ikureta chukwe abo kwatu achata bya ni kwatranga ni kusana kari ni chindi chate wakire ubutubuta surumure cyane nabaga nanjye bimbe ni gambere mu kino musunwe okay turi yantu zafta heavy muri akanda kandi ko yenda kubongeraho arwa kabazi karafta ambo butwa yaba ente yari wanke njoka naru ngebyo nubaketa atropa ine no kashanga umfamasezi zabantu famasezi mpango ngaho yimana handa bi ntawune pango nkacyoga barga kugireba wirakanje uzo mfamasi ezabantu ukabuze nyaketa atropa ini msisi ibiri sise mwana ukitera handi jo kitakaka nkayamba anga hira tumugisha okay mbere kandi ubwo wina zina bukandi bwije mbere ntubere ntumanya nebe bamureke batugambira ibyo kusinda biha kukakandi twana yukoli ya kubye bukubidagana nechi madde wechiti yata vude vimu kubitu evi kako sinze dagali nyanya ili fuhira na atagula mu dali noli noli muita chinyanya dudu ati na atagula mu nevi levita na kutegele kabulonji che ya koze na jia uba na dage zako nonya kabina wane ya kubye kugumba ne ya kubye kugumba na ye echo mkisomulonji situ yambe nga waliwe daga ili kola kubutuwa mwini sozi wali ita atopin sulfate mwichumba mkola mtu huli la manga ni mutalu wa unyo ni inga tezili mumbela ambi ndo za chikoze na yaduka geza yako kola chi waliwe cha mkanze ni cha mkisamulunje daga ili vandewo ila wengenze tukoze chisoko kutuka ano kulumbe jensose ni inga zijia kuwe la bulunji temwela likira mpozi ni chila jengizo baga ambako bovelo bilabi polisi ina magezi manje inembwa kutofi kuata kubi leke nga webidi polisi jeja kutandikila kwa gane ya koze chintu chino kia fude walila wa mulisoze ila waluenga siwe chili na ye tezili vuvye daga chistade mwe yogutwa ijaziko ya neyanza nyo neyanza ibo tuwarete mbejeva tehetu mbejeva